Blog Talk Radio. Bakunzi ba radiyo iteme nongeye kubasuhuza ndetse mbaha ikaze mu biganiro byacu byo kuri uyu mugoroba. Turi ku itariki ya 3 Nzeri umwaka wa 2020 mu kiganiro uyu munsi mutegurirwa kandi mukagezwaho nanjye Turayishimiye Jean Paul buri wa kane w'icyumweru. Kaba rero ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi gitangiye. Mu kanya turabagezaho ingingo z'ingenzi turi buze kuganira muri iki ikiganiro. Bakunzi ba radiyo iteme ndeka nongere mbahe ikaze abo turi kumwe kuri uyu mugoroba, abadukurikiye live ku murongo wa telefone ndetse n'abazadukurikira kuri YouTube n'abaza kudukurikira n'abazadukurikira kuri link ya Blog Talk. Mwese rero tubahe ikaze aho muri hose. Iki ni ikiganiro cyanyu uyu munsi, tukaba rero nk'uko nabibasezeraniye hari ibintu byinshi tugomba kuzaganira n'abibasezeraniye ko ari ibyo ndimo gukorera itohoza. Nkaba uyu munsi ngiye guhera ku kiganiro cyangwa se kuri imwe muri izo nkuru y'urupfu rwa Kagame. Urupfu rwa Kagame mumaze iminsi murwumva kenshi ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane ku mbuga za Padiri Nahimana Thomas. Nk'uko nabibabwiye namusabye ko natwe yaza abakunzi baraditeme akaza kubabwira ayo makuru kugira ngo natwe tumwungukireho cyangwa se tumaze ibibazo, ariko twerekane natwe ibindi bigaragaza ko Kagame yaba ariho, ariko ashobore kuba yenda hari yavuga ati birumvikana ko mwebwe amakuru mufite atariyo. Abantu benshi rero baratwandikiye baravuga bati ese mwege kuki nta kintu muvuga ku rupfu rwa Kagame? Kuki mutavugira icyo muvuga kuko ataboneka? Kuki mutavuga ku burwayi bwe n'ibitaro abereye arimo? Kuki ibyo bintu mukomeje kubigira ubwiru? Inyandiko nyinshi zakomeje gucicikana ndetse abantu bakorana commentaire no kuri za YouTube yacu bavuga ko igihe kigeze kugira ngo natwe tugire icyo tubwira abakunzi bacu aho Kagame yaba ari, niba cyangwa se tutahazi. Twemeranye na Padiri Nahimana Thomas. Bamwe mu batwandikiye baravuga bati ejo bundi bati twagukundaga, ariko kubera ikibazo cy'uko utatubwira urupfu rwa Kagame twumva nta kindi kintu urimo kutubwira. Iyo ni inkuru dushaka kumva, ariko noneho ndavuga neke ubwo noneho abantu benshi bibaza hari ko
kutabivuga yenda byatanga iyindi mesaje. Harageze ko dukora yenda itohoza tukamenya koko impamvu cyangwa se n'impamvu Kagame nk'uko bivugwa atagaragara yaba ari iyihe. Ese koko yarapfuye, yaba ari mu bitaro se mu Bwongereza, yaba se ari mu bitaro muri Israel, yaba se ari mu Rwanda, ari muzima? Ibyo ngiye kubanyuramo mu magambo magufi, ariko mbere yuko tubijyamo reka mbabwire ingingo z'ingenzi tugiye kuganiraho muri kiganiro. Hari iyo nkuru ya Kagame turi buze gutangiraho. Hari Rusesabagina uri mu kaga gakomeye cyane, aho mwabonye amafoto agaragaza ko ngo afunzwe neza cyane n'inzitiramubu n'ibindi. Ibyo rero turaza kubigarukaho mu kanya, ariko amakuru dufite nuko azanyuzwa muri Ndemeye mbere yuko ajya mu rukiko. Mu zindi nkuru turi buze kugarukaho turaza kuvuga ku wahoze ari Premier Ministre w'u Rwanda Pierre Damien Habumuremyi wazanywe bwihishwa mu rukiko. Amakuru dufite turatohoza neza nuko ngo bagiye kumusinyisha ku gahato ibyo uko atanze imitungo ye. Rero ni amakuru tuzagarukaho mu biganiro byacu biri imbere, ariko yagiye mu ibanga ajya mu rukiko aho bavuga ko bagiye gufatira imitungo ye yose. Ibyo ni mu gihe n'urubanza ubwarwo rutararangira. Muri Kongo biracika Minembwe. Amakuru tutaratohoza nayo neza tuzagarukaho nuko ngo yaba yaguye mu minwi y'abasirikare ba makanika. Ayo ni amakuru tutaramenya neza kuko baravuga ko intambara yabaye uyu munsi cyangwa se muri gitondo y'abasirikare bari baharinze cyangwa se poste y'abasirikare ba FARDC bari bahari, bakaba bahavuye cyangwa se batsinzwe bameneshejwe n'ingabo bavuga ko ari iziyobowe na makanika na Colonel Makanika. Sinzi inkuru byinshi dushobora kubivuga, ariko nibigaragaza gusa ko urwishe yanka rukiyirimo. Banyarwandakazi rero, nshuti namwe bakunzi ba radio Iteme, reka rero nze kuri iki kibazo cya Kagame n'urupfu rwe rukomeje kuvugwa kuri YouTube ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Hari uwanyandikira arambwira ati Jean Paul, we kwinubira yuko tukubaza iby'urupfu rwa Kagame. Impamvu nta yindi nuko tuzi ko nibura ibyo watubwira ubwo tuzamenya ko wabikoreye ubushakashatsi, kandi koko nibyo, ntabwo nzabibabwira nk'uko mubishaka, yenda ubwo nzababwira ibyo nzi. Impamvu ntavuze urupfu rwa Kagame nuko ntarwo nzi. Sinshaka kumvikanisha ko yenda hari na Imana beshya, ariko kandi ngenda shaka kubabwira ko jewe urwo rupfu nashobora kuruvuga kuko ntarwo nzi. Impamvu ni iyi: ndagira ngo binumvikane ko jewe muri iyi kapasite ndimo kuvugiraho iyi nkuru ndayivuga nk'umuntu uyoboye ikiganiro cy'uyu munsi na Jean Paul, ikiganiro musanzwe mukurikira muje kumvaho amakuru n'isesengura cyangwa se n'ibibera mu Rwanda uyu munsi nk'uko muyimenyereye kuva kera. Ntaho bihuriye no kunyomoza Padiri Nahimana Thomas, nubwo ariko biza kugaragara. Impamvu nyamukuru nuko uru rupfu rumaze amezi 6 ruvugwa. Rumaze amezi 6 ruvugwa kuva jewe ubwanjye niyumvira Padiri Nahimana Thomas hari ku itariki 30 z'ukwa gatatu. Icyo nicyo kiganiro cyonyine natangiye nkakirangiza cya Nahimana Thomas avuga iby'urupfu rwa Kagame. Amezi rero abaye 5 na hafi 6. Turi mu kwa gatandatu ubu ngubu nyuma y'icyo kiganiro, ariko hashize amezi 6 ibyo bintu abivuga. Nibyo koko naravuze nti se Kagame arapfa bikavugwa n'umuntu umwe imyaka n'imyaniko, nta bandi bantu baraza kubivuga. Yes, ubu noneho Rugema nawe yaje kubivugaho, ariko reka twumvikane Abanyarwanda, twizere ko politike turimo gukora atari ishingiye ku kwizera mu bitangaza, miracle. Tuvuga tuti yenda hari miracle zizabaho ibintu bikajya mu buryo.
ni byiza ko impinduka dusaba tugomba kuzigiramo uruhare. Nongere ngaruke rero ko ibindi ho mvuga muri kiganiro ari byanjye bwite bishingiye kwitohoza ndetse ritanakomeye cyane nakoze kugira ngo ibisubizo mwambajije mbisubize mu magambo magufi. Icyambere, nyuma y'icyo kiganiro cyo ku itariki 30 hari hashize iminsi ibiri yonyine aho Kagame yaravuye mu byo bise COVID-19 command post, aho yagiye gushimira abantu ngo bakora reaction cyangwa se bakora response nako ku bya COVID. Amavideo turayafite, ntabwo nibaza ko ayo majwi ndibuze kuyashyiraho, ntacyo amaze kuko arahari ndetse n'amashusho arahari. Ntabwo ariko ayo mashusho arayo kuva kuri YouTube gusa. Impamvu yatumye nyavuzeho kandi nzi ko ariyo mugenda mukemanga ngo kubera tekinoloji yaje, nafashe umwanya, murabona igihe bimaze, mpamagara bamwe mu bantu nshobora gutekereza bafite isano n'iriya mikorere cyangwa se na iriya response, barabyemera. Ni nyuma gato y'aho Boris Johnson w'Ubwongereza yaravuye mu bitaro amaze nawe gushimira aba nurse cyangwa se abakozi bo muri healthcare bo mu Bwongereza. Kagame arabireba mwigira aravuga ati reka nanjye njye kubwira bariya yuko mbashimira. Yaragiye, ibyo ni inkuru idashidikanywaho na gatoya. Nyuma yaho ku itariki 12 z'ukwezi kwa kane nako mubare 12 z'ukwezi kwa ukwezi mubare gatoya 12 z'ukwezi kwa kane nibwo Kagame yagiye, ubu ndiho ndabisoma nibeshya, nibwo Kagame yagiye muri kiriya gikorwa 12. Hari hashize rero ibyumweru 2 iyo nkuru y'urupfu rwa Kagame ya mbere isohotse. Kuri 19 z'ukwezi kwa kane Perezida Museveni yaravuze ubwe kuri YouTube, ibintu mushobora kureba yenda nayo mwavuga ko nabe atari we wayivuze. Yaravuze ati navuganye na His Excellence Paul Kagame. Ntabwo ari ibintu bya nyuma nako bya mbere ya tariki 30 y'urwo rupfu rwa Kagame, ahubwo ni nyuma y'urwo rupfu ibyumweru hafi 3 nyuma y'uko iyo nkuru y'urupfu rwe ya mbere yari imaze gusohoka. I spoke to His Excellency. Ayo ni magambo ya Museveni. Buri icyo gihe ni ukumenya uwo dushobora kwizera. 27 z'ukwezi kwa kane Kagame yagize virtual cyangwa se press conference ya yindi ikorewe kuri telefone cyangwa se kuri internet. 27 z'ukwezi kwa kane muri iyo press conference nibwo uriya musazi uriya Albert Rudatsimburwa yamubajije ibyo muri Congo. Kagame ahakana yuko atari muri Congo. Nibwo bamubajije umunyamakuru wa RFI, yamubajije ibibazo bya Kizito afite headphones za pink. Nibwo avuga ko ahagarariye RFI na Le Monde. Muri iyo press conference rero sinyitindaho, yabaye ku itariki 27 z'ukwezi kwa kane. Hari hashize ukwezi kose urwo rupfu rwa Kagame turwumvise. Ku itariki mu kwezi ubwo reka twirengagize ibya Nyamvumo nabyo byabaye mu kwezi kwa kane, ariko ibyo turabishyira ku ruhande kubera ko bivuga ko nabwo ari abandi babikora bitari Kagame. Ibyo byo ndabireka kubera ko bitigeze biba yenda interactive nako nk'uko ibindi byabaye. Mu kwezi kwa gatanu, ubwo mvuye mu kwa kane, mu kwezi kwa gatanu tariki ya 15, ibi noneho byo nta naho bihuriye n'ibiri kuri televiziyo cyangwa se n'ibyo mwasomye. Umuntu umwe wari i Nyabugogo yarampamagaye jewe Jean Paul ubwanjye, aravuga ati rya shyano rya shitani rinyuza aha, sinzi aho riguye noneho kandi ritwaye. Yagiye yitwaye anyura mu nzira ijya Giti cy'inyoni, nta wamenye yagiye.
tureba kuri gahunda yari ihari nta yari ihari kuko yagiye atunguranye yajyaga ku Gisenyi tariki 16 z'ukwa gatanu niho twamenye urwo rugendo ko rwari rugamije kujya muri Nyabihu ariho yajyaga aribwo yagaragaye hariya muri Gicengororero yerekana aho ikiraro n'amazi uko yangije imvura yari imaze iminsi igwa yangije icyo kiraro cyo muri Nyabihu aho ari mu kwezi kwa gatanu kandi 25 nabwo nibwo bahinduye Gasana n'Agatabazi ibyo nabyo ntabwo mbitinda kuko mushobora kuvuga ati ni bya byemezo byangirente kuko bikoze nyine kubera kubura ukagira tariki 26 reka ngiye muri June cyangwa se mu kwezi kwa gatandatu murabizi ko aribwo habaye ya nama ya FPR yavugiwemo ibintu byinshi cyane muri executive hamwe harimo n'iyindi muri iyo nama mbere yaho bavuga ko ashobora gufunga abantu batagira donc ngo kimwe cya kabiri cy'abantu ashobora gufunga habaye executive ni nayo nama yinjiyemo yambaye agapfukamunwa aho ari mu kwa gatandatu tariki 26 ntabwo ari ngombwa ngo ibi byose mubikurikirane kubera ko turabikurikira ariko dufite n'amavideo ahangaha ntabwo ari kuvuga ngo noneho ngo twarabibwiwe gusa amakuru yose nabo bari muri za social media ibi ni ibintu byose bagiye bagarukaho banavuga bati Kagame kuvuga ngo yafunga abantu bose bangana gutya ngo hari mu kwa gatandatu 26 harashira amezi 3 apfuye ntabwo rero nshatse kuvuga ibyejo bundi byavuzwe na buri muntu wese ubwo yajyaga mwirahira ryuriya mu uyobozi wa AFDB kubera ko aho niho habaye n'imbarutso yo kugira ngo abantu benshi bavuge batari ko se noneho ko bigaragara ko asa n'uhari kandi twari tuzi kumenyera ko apfuye byagenze gute ndasoreza kuri analyse zakozwe nyine kuri ibyo biganiro bivuga ko yapfuye harimo na Himana ndetse na Kayumba Rugema aho bombi bemeza ko Kagame yapfuye byarangiye umwe akavuga ko ari umurambo uyoboye undi akavuga ko ari amagufa ayoboye ariko igishekeje nuko umwe avuga ko yishwe n'ubwonko bwashiririye undi akavuga ko yishwe na kanseri bavandimwe rero reka nze babwire ibi bintu berekana bavuga ko amavideo ashobora kuba yegaragazwa kandi koko umuntu atariwe bibaho cyane inaha cyane ko ari mu bihugu nko muri Amerika cyangwa i Burayi abakurikirana za show za comedy barabikora bagafanaho umutwe wanjye bakawutereka ku wundi bagafataho wa Trump bakawutereka ku wundi muntu yarangiza bakamukoresha na interview bakamukoresha na interview ibyo bibaho ariko tuba tubizi ko turiho dukurikira comedy birumvikana ko mu Rwanda harimo limitation y'ibintu bya comedy abantu benshi batabona nka buriya buryo buri creative ariko babizwi bikamenyekana ngo saa 6 z'ijoro haraza kubaho ikiganiro cya comedy cyane n'icya Colbert cyangwa se n'icya John Oliver cyangwa se aba comedian bari kuri izo kandi kuri za channel ziri credible ariko bagira uburyo bakora iyo sarcasm ariko bakayivanga n'amakuru ibyo bibaho ntabwo mbihakana ko adashobora kubaho Photoshop ukerekana yuko umuntu ariho kandi cyangwa se ari we uvuga ibi kandi atariho uvuga ibi ngibi yewe kandi nubwo bigaragaza yagiye kumukora interview imbere ye kandi atariwe nka kuriya bombori ivuga nabo noneho ukumva ko Kagame asa n'ubasubiza ibyo nabyo ni ibintu tumenyereye ibyo bibaho kandi dukwiriye kubyankuraja no muri politiki y'ahazaza abantu bakaba creative bakabikora ariko iyo bigeze mu bintu bita facts check kugaragaza ibintu uko bimeze biragaragazwa uko bimeze bikamenya ko ibingibi yenda ni comedy ni blague ingi ni ukuri none se banyarwandakazi
niba koko duseka Kagame mu Rwanda na FPR kwikora iyozabwonko igakora iyozabwonko abantu ibyo bemera byose bikabavamo bagatangira kwemerera muri FPR. Niki gishobora gutuma ubu dushobora kwemera yuko twakorerwa iyozabwonko turi hanze? Eske iyi niyo politike tuvuga dukwiriye gukora? Igihe ushobora kubuzi amakuru atandukanye n'atangwa bose nshobora kuyavuga kubera ko abantu bizera ibi n'ibi. Hari uwambwiye ati ariko mwebwe ni gute mudashobora kureba akavuyo kari hariya mukabona ko ibintu bitameze neza? Ntabwo bimeze neza, ibyo turabizi. Sinzi niba ibyo birabigaragaza, ibyo ntawe ubishidikanyaho. Ati akavuyo ukubitwa abantu biriya bintu by'amakwabo. None se mutekereza ko Kagame yahinduye imikorere? Ntabwo yahinduye imikorere, nta mikorere yahinduye. Niba dushobora kureba tukareba abantu bajya hariya bakajya muri Kangondo muri Banyayi bagakubita abantu bagasenyera abantu badafite ahantu bajyana, abadafite aho babimurira. Hari hambere ibyo twabivugaga na mbere nkiba no kwitaho kanabivugaga kuva kera Kangondo Banyayi. Ntabwo ari ibintu bya vuba, ni ibintu bikorwa abantu bakifata ku munwa. Kagame wica abantu akabica bari ku mapingu. Abaganga uyu munsi akumbuye yivuga ati yabaye ubu Gasakure yararahangara, akabikora mu maso y'abantu bikagaragara ko abikoze. N'uvuga ati ibyo bavuga byose biramaze, ariko gihe ibyo shaka kwerekana n'ibingibi, agahitana abantu bari amapingu. Kagame ushobora kujya hariya amazunguzayi abantu basize abantu bashonje bacuruza amatunda ngo akabakubita bakanapfa ngo kubera gusa ko ashaka ko umujyi ugira isuku usa uko abishaka, adashaka kubona umukene mu mujyi. Icyo atakora ni iki? Ikintu gitangaje ni iki kubona abantu bakubitwa buri munsi banyagwa ibyabo. Nta gitangaza na kimwe. Iriya niyo FPR yahuye na COVID, ikora uburyo itekereza isanzwe ikora n'izindi practices izo arizo zose. Noneho reka rero tujye kuri analyse nyazo, ariko nirengagize mwabonye ko Twitter ya Kagame sinigeze nyijyamo. Ejo bundi ashimira nako asezera kuri John Lewis wo muri Alabama wakoranye na Martin Luther King ibintu bya civil rights. Hari igihe umukobwa we yabyaye yenda ashobora kuvuga ati nibaringa cyangwa se ni ghost yabikoze. Jewe kugeza uyu munsi nemera ko ari umurambo uyoboye Abanyarwanda. Cyakora mu mwuka abasenga bavuze bati Kagame ubu ngubu mu mwuka aragaragara nk'amagufa, aragaragara nk'umurambo uri muri morgue yo mu Bwongereza, amagufa cyangwa se ubwonko bwashiririye muri Israel. Ntavuga nibyo, ariko akongera akavuga ati mu mwuka niko agaragara. Ejo bundi Padiri Nahimana yakoranye ikiganiro na Mukamehone icano iri respecte Vox Africa niba ntibeshye, ifite urwikiciro kimwe mu Bwongereza ndetse banza no mu Bufaransa, ariko bacishaho iminota 3 bategereza ko bazagicishaho cyose, ndetse Padiri abyivugira cy'iminota 50 bati tuzagicishaho ariko tuzana ibyo bimenyetso, kandi nyine ngo yavuze ko abifite. Ibyo tangazo bacishijeho bavuga ko batazagicishaho. Iryo tangazo turarifite, nanjye ndarifite. Wavuga ati iryo tangazo ndashaka kuribona, anyandikire kuri 50833358771, aho iyo channel ivuga igifaransa y'Abakamehone yageze ikavuga ati twahisemo kudatangaza interview yose kuko nubwo avuga ko Kagame yapfuye ariko twamusabye ibimenyetso kandi atubwira ko yasize mu rugo ariko ntiyabiduhaye. Byatumye rero dufata icyemezo cyo kudatambutsa iyo interview yose. Ibyo rero bituruka n'ibyo umuntu ashaka kwemera. Njyewe mbifata ko twebwe nk'abantu bari hanze, ndabizi hari abantu bantera amabuye ngo nta mpamvu yo kuvuga kuri ibi bintu, n'ukwiteranya n'abantu. Ibyo niba ariyo politike mushaka gutwara,
ni ukuvuga ngo ntacyahindutse, nta nubwo murahinduka namwe mutekereza mutyo yuko mushobora kuba muvuga mutari kose koko amezi 6 Kagame arapfuye, ejo bakabona Rusesabagina aramanutse, nta n'umuntu ushobora kuvuga ati ibi koko ntabwo birasa nk'aho ari ibintu bashyizemo amafaranga menshi, investment nyinshi zishingiye kuri operasiyo zimwe dusanga tuzi za Kagame n'abambari be n'agatsiko ke. Yes, harimo impinduka, hari n'igihe bishoboka ko na Kagame ibintu koko kubyumva bimurya ahantu ariko ni byiza kubikora ubivuga uti njyewe ni propagande, ariko igihe abantu batangiye kwandika batari kumutubwira iby'urupfu rwa Kagame kuki mutabivuga? Hari uwanshekeje arambwira ati njyewe Jean Paul ni umukunzi wanjye, ariko ikibazo mfitanye nawe ni uko urupfu rwa Kagame nta Imana tubwira ntabwo arwemera ntabwo rwemera. Ibyo rero ndamubwira nti rwose ntabwo rwemera, kandi nta nubwo mvuga ko ntabwo ari ukubera kurwanga gusa kubera ko naho Imana ruvuze. Ikintu uvugira ni uko nshaka kumenya ko ibyo bivugwa koko ari byo, kandi nanjye ejo n'ejo bundi nza nkakubwira ikintu ibyo ntafite n'uyu munsi ndiho ndababwira minembwe baravuga ibi niba, ariko ntabwo twebwe turayatohoza nka radiyo iteme ngo nze mbibabwire. Simvugira nabyisegweho neza ko hariho mvugira radiyo iteme muri rusange. Navuze ikiganiro cyanjye cy'uyu munsi, umuntu uza kucyumva aje kugishakamo ibyo ahasanga cyangwa izisanga kumva. Ibyo ni muri iyo cadre iki kiganiro nashatse kugira ngo tugikore nk'uko nabisezeranye, nk'uko namwe mwabinsabye, kugeza igihe nanjye ibyo byemezo cyangwa se ibyo bimenyetso nzaba mbifite, ariko bizaba bitangiriye muri uku kwezi kwa 9, genda zapfa ejo cyangwa ejo bundi, ariko ibyo twabwiwe tariki 30 z'ukwezi kwa 3 yuko yapfuye ntabwo ari byo. Ibimenyetso bigaragaza ko atari byo. Ngaho aho mpagaze nka Jean Paul, ndetse nsabe abagenzi bacu n'abanyarwanda mukurikirana amaradiyo atandukanye, ni byiza gukurikirana amakuru mukayasesengura, ariko n'abanyapolitike twirinde ikintu cyo kwizera mu bitangaza miracle. Amezi 6 aragiye, amezi 6 ashize Kagame apfuye, hahindutse iki? Kuri iyi ngingo ndagira ngo Benoit numve nawe ayivugaho mbere yuko tujya ku bindi nk'uko nabibasezeraniye. Nihanganire gatoya ngerageze kumuzana ahangaha muri studio. Muraza kunyihanganira gato kuri iyi ngingo kandi iyi ngingo ya Perezida Kagame no kuba yarapfuye. Mumbabarire ndaza kwigana, ndabona dufite ikibazo tekinike, ntabwo ndiho mubonaho neza, ndaza kugerageza mu kanya. Ariko mbere yuko dukomeza ndashaka kugira ngo ngaruke kuri iyi nkuru ya Bwana Rusesabagina. Rusesabagina uyu munsi yagaragaye atarimo amapingu, bavuga ko itangazamakuru ryamusanze mu cyumba cye aryamyemo, ngo harimo inzitiramibu n'igitanda. Abashoboye kureba biriya bintu biteye ubwoba. Reka rero mbabwire ibyo tuvuga bya FPR. Rusesabagina amakuru dufite nuko ari mu kaga hariya. Ndagira ngo umuryango we niba babikurikirana bamenye yuko biriya ari setup, ni ibintu ni ibintu bashatse kwigira ngo amahanga, kuko CNN yongeye kwandika uyu munsi, Amerika yahamagaje ambasaderi Mukantabana ngo babwire
ibijyanye n'ifatwa rya Rusesabagina. Mu Burayi minisiteri y'ububanyi n'amahanga barimo baracicikana barabaza ambasade y'Ababiligi mu Rwanda nayo irabaza. Leta y'u Rwanda yafashe Rusesabagina imujyana ahantu ngo bavuge ko ari hafungiye, ababwire anabyemere ko ari hafungiye, berekana icyumba bishobora kuba ari nka ofisi bahise bahinduramo bagashyiramo igitanda n'ibindi. Aho bamujyana hose ntabwo nahagiye sinabonye, ariko aho berekanye ko aryamye hashashe ukuntu afite umwanya uhagije, abahafungiye barahazi. Cya cyumba nicyo bamujyanyemo kugira ngo bamwerekane, ariko ntabwo ariho afungiye. Ni ikibazo gikomeye cyane kuko Rusesabagina ubwe yumvikaniye avuga ko ngo afashwe neza uko babyanditse, ndetse ko iri joro ryakeye yariye makaroni. Rusesabagina ni umuntu wakoze gestion yo kuri hoteli, ntabwo ari umuntu waza kuza kuririmba akanezerwa ngo yariye makaroni noneho mu bibazo ngo byakemutse ngo ararya neza ngo abayeho neza. Ati n'iki gitondo bampaye igikoma. Ibyo ni ibintu bamubwiye ati uvuge ko ariye makaroni n'igikoma. Ntabwo bavuga gutya ati mfashwe neza cyane, ati ndarya neza, ati iri joro nariye makaroni noneho mu gitondo mu igikoma. Ibyo ni ibintu bamupakiye bamubwiye agomba kuvuga. Ko baramubwira bati urataha ahangaha, ibyo ujya kuvuga umenye ibishobora kubaho. Torture bamukorera bakubwira ati umenye ibiza kubaho, uzabyirengere. Ati nariye makaroni, ntabwo ari ubivuga, ni ibintu bamubwira ati nuko ugomba kubivuga. Ati ndaryama neza, banzaniye n'abaganga babiri, nta nubwo ari n'umwe. Abaganga babiri baje kundeba. Birashoboka ko uyu munsi babikoze, neje koko babikoze, ariko bikazaba ari ibintu birangiriye aho ngaho. Ikindi kibazo nkunze kwibaza, Rusesabagina ndetse n'abandi bafatwa mu Rwanda bakajya kubereka itangazamakuru, itegeko nshinga niba risaba ko mu masaha 48 bereka urukiko, bazanditsemo bereka itangazamakuru bakavanamo icyo kintu bakavanamo icyo kintu cyo kuvuga ngo bagomba kwerekana nako kwerekwa urukiko. Niki gituma bo bumva kujya kubereka itangazamakuru ko basa naho bujuje inshingano constitutionnelle? Birababaje cyane. Amakuru mfite rero nuko mu minsi iri imbere bashaka kumucisha muri ndemeye, bakamubwira ko agomba kuzashyiramo Uburundi ko ruri inyuma y'ibikorwa bya MRCD mu bantu babafasha. N'andi makuru tuzamenya ubwo tuzayababwira, ariko amakuru avuga ko bashaka kuvuga ko Uburundi bubafasha ndetse ko ari en contact n'abayobozi baho. Ibyo rero yenda hari nibumva twarabivuze bazisubiraho cyangwa se bafite ukundi kuntu bazabihengeka, ariko amakuru dufite nuko bashaka kumugerekaho ku Burundi, kubugereka kuri za operation za FRN na MRCD, bagashaka kumukanga kugira ngo ibyo byose azabisinyire. Uyu munsi nibwo CNN yanditse inkuru ivuga ko Rusesabagina yagiye muri Dubai kwa kane koko, ariko akahava hashize amasaha 6 yonyine, akavuga ngo yahinjiye mu buryo bwemewe n'amategeko, ahasohoka mu buryo bwemewe n'amategeko, ibyo bise legally. Kandi bakavuga ko bitari ubwa mbere ahaje, ari ubwa kabiri, ubwa gatatu ahari yahaje n'inshuro ebyiri imbere, ko nta kibazo yari asanzwe yako yari kuhagirira. Ikindi kiri important muri iyo raporo ya CNN cyangwa se muri iyo reportage ya CNN nuko Dubai n'u Rwanda ntibafitanye amasezerano yo guhererekanya abanyabyaha. Ayo ni amakuru yavuzwe n'abategetsi muri Dubai, ntabwo bafite amasezerano yo guhererekanya abanyabyaha. Nayo mpamvu yavuze ati nta cyari gutuma bamufata
bakamufatira ahangaha tukumvikana kuko ntabwo dufitanye amasezerano yo guhekana abanyabyaha. Ahubwo yaje avuye Chicago mu ndebe ya Arab Emirates imugeza Dubai, ahava nyuma y'amasaha 6 na private jet n'indege bwite yihariye bamukodeshereje, baramusetinze, baramubeshya. N'ubundi nabivuze mu kiganiro cy'ubushize ko iriya yari setup. Ngibyo rero ibindi tuzabigarukaho. Reka nkomeze nshake Benoit ndebe ko namubona. Hari n'ibindi kandi nagira ngo nze kuvuga kuri biriya bya Minembwe. Amakuru yaho murabizi ko twakunze kuyagarukaho igihe cyose. Twagiye tuvuga ku ntambara tutarasobanukirwa neza, ariko uyu munsi hari amakuru yagiye acicikana avuga ko Minembwe yaguye mu maboko y'abasirikari bafatanyije n'amakanika. Ni ibintu tuzakurikirana n'ejo tuzababwira, ariko mbere yuko tujya muri ibyo ngishaka Benoit ndagira ngo tuze kuvuga ku myigaragambyo iteganyijwe ejo i Kinshasa. Imyigaragambyo izakorerwa imbere ya ambasade y'Abanyarwanda i Kinshasa, aho Karega barimo bamwamagana kubera amatwite yakoze atemera ubwicanyi bwakozwe na leta y'u Rwanda, ndetse avuga ko ari ibyo bise ubushinyaguzi ku banyekongo, aho bavugaga ubwicanyi bwakozwe ndetse bavuga mu Rwanda, akajya muri ya defense kwa kundi akunze kubigenza, yibagirwa ahantu ari, nubwo yavukiye, nubwo yakuriye muri Kongo ariho yabaye, ariko ubu ngubu rero nibaza ko nubwo yaje gusaba imbabazi hanyuma, ariko bashobora kuzamuha isomo atitonze. Kongo ntabwo ari kimwe yenda nk'uko yayitekerezaga igihe cya Mobutu umugani wabo, ariko nabwo si uko byari bimeze. Abanyekongo barivugira, ntabwo ari nk'Abanyarwanda. Muri iyo manifestation rero bariho bahamagarira Abanyekongo bose kuzayitabira. Reka twumve abakongomani uburyo babukereye bahamagarira abantu iyi manifestation. Congolaises et Congolais, Quinoises et Quinois, hommes, femmes, jeunes et vieux. Face aux multiples tueries de la population dans l'est de la République démocratique du Congo et aux propos irrespectueux de l'ambassadeur du Rwanda en poste en RDC sur le massacre de la population congolaise, les mouvements des indignés, Lucha, Filimbi, Echa, Bisso Bassi Telema, les vigilants et les autres vous invitent tous le vendredi 4 septembre 2020 à participer au sit-in devant l'ambassade du Rwanda à Kinshasa. Tout le mouvement citoyen congolais vivant à Kinshasa appelle Quinois et Quinoises en cette date vendredi 4 septembre 2020 à la place royale à partir de 10h. Nous allons faire un grand sit-in devant l'ambassade du Rwanda ici à Kinshasa pour exiger l'expulsion immédiate de l'ambassadeur par rapport aux propos tenus face au massacre et génocide qui sévit à l'est du pays et qui continue à être constaté. Ambassadeur ya Rwanda komi pe lisusu kofinga lisusu bayi congolais. Tobengi sibino le 4 septembre biso tukosa royal. Pona tokende koloba ki ambassadeur ya Rwanda bakanga ambassade wana tozomona tina nango te. Ambassadeur wa Rwanda alitoka kutukana ile mauaji ilipitikanaka Kasika na mauaji yote yenye Rwanda ilifanya hapa Kongo. Tumewaalika mkuye le 4 septembre 2020 twende sisi wote ku ambassade ya Rwanda kuomba gouvernement congolais ifukuze ule ambassadeur na ifunge ambassade ya Rwanda. Beno Bekwisa Mulumbu kia le 4 septembre 2020 na place royale lelweu badi bafika tini mu niveau wa bobu kubanga ku minimiser
bana betu bonso bali bafa mukati mwabidi mu bonso bibi kibwatinyi tuti tunulomba nunkweyo mudi tukuja le 4 mudi ba 10 heures tuvetana bonso pa place royale bwakwenda kana nikulesha kanyinga kakole katujina kumutima kwetu bwa comportement wa ambassadeur rwandais. Ensemble, mobilisons-nous pour l'expulsion de l'ambassadeur Vincent Karega et la fermeture de cette ambassade. Le rendez-vous est pris ce vendredi 4 septembre 2020. Point de rencontre, la place Le Royal sur le boulevard du 30 juin dans la commune de la Gombe à Kinshasa. Pour mon pays, je me défendrai. Pour ma patrie, je me mettrai. abo n'abakongomani bahamagarira bagenzi babo kwitabira imyigaragambyo ikaba izaba ejo, tuzayibagezaho uko bizagenda amasaha ya nimugoroba nitumara gufata full picture y'uko byagenze i Kinshasa. N'ejo rero bazajya kwigaragambya imbere y'ambasade y'u Rwanda ndetse bakanamusabira ko yirukanwa kubera ubwo bushinyaguzi. Ni umunsi w'ejo ku itariki ya 4 ni ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 9. Benoit ndagira ngo noneho ubu ngubu ashobora kudufasha kuri izo commentaire nawe ya twagize akabazo tekinike ariko navuganye nawe ndagira ngo nawe commentaire ze nzifate ahangaha muri studio, nizere ko ubu ngubu none ikibazo tekinike cyakemutse. Yego Jean Paul murakoze cyane. Warumbaje ku kibazo kirebana n'ibimaze iminsi biko byandikwa cyangwa se bivugwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'uburyo abantu bakomeje kubikubaza. Rero uko ndi bubigusubize nanjye ndabigusubiza ku giti cyanjye, ntabwo ndi bubisubize wenda mu izina rya organisation arike mbarizwamo. Ndabigusubiza cyangwa se ndabikubwira nkabenwa ku giti cyanjye nanjye uko mbibona nuko mbisoma n'icyo nabivugaho ku giti cyanjye. Mu by'ukuri ibimaze iminsi bivugwa yuko Kagame yapfuye cyangwa se yaba ari muri koma ku buryo bimeze nkaho yapfuye, njye ku giti cyanjye mbifata nkaho mu by'ukuri ari ibintu bidafite gihamya. Mu by'ukuri icyo abanyarwanda twe dukwiye kumenya ndetse no kuba dukwiye kuba twatindaho ni ukwibaza, ese uyu munsi Kagame aramutse apfuye ikibazo cy'abanyarwanda cyangwa ibyifuzo by'abanyarwanda bo muri opposition byaba bishubijwe, byaba byabonetse? Kuri jewe usanga mu by'ukuri tukiri inyuma cyangwa se tugitekereza nk'abantu batazi icyo turimo dushaka kugeraho. Abanyarwanda bagomba kumenya ko bagomba guharanira impinduka, tukirinda ikintu gishingiye ku kintu kimeze nka munyangire cyangwa ikintu gishingiye nko kwihorera cyangwa kwishimira ikibi cyaba kuri mugenzi wawe wenda waba baragukoreye ikibi. Abanyarwanda tugomba kwiga cyangwa se kuzahaha ubumenyi bwo uko ubutabera aribwo butanga ibisubizo ku nzirakarengane. Ndavuga ibi ngibi kubera yuko akenshi ubona ko turamutse twishimiye urupfu rwa Kagame twaba twirengagije ibintu byinshi cyane bitureba nk'abanyarwanda. Reka mvuge yuko wenda Kagame yapfuye. None se niba Kagame yarapfuye bikaba bimaze igihe nk'uko abantu babivuga, kuki ingaruka z'ubutegetsi cyangwa se systeme yubatse bikomeje kugira ingaruka ku banyarwanda? Ntabwo harashira iminsi irenze, nta n'icyumweru kirashira, umwe mu bahagarariye opposition ishyaka yashize ndetse n'abanyamuryango benshi bahuriye muri iryo shyaka rye Bwana Rusesabagina yashimuswe bivuga yuko Kagame yapfuye. Niba se Kagame ashobora kuba yarapfuye, ubugizi bwa nabi bugakomeza, tukwiye kubyishimira
cyangwa tugiye gukora ibishoboka byose kugira ngo abanyarwanda bishyire bizane duhindure sisiteme. Mu by'ukuri yewe birantangaza, ariko akenshi nkibaza yuko mu by'ukuri dushobora kuba tutaramenya icyo dushaka kugeraho, kuko dushobora gutinda ku kintu kimwe. Ntabwo Kagame mu by'ukuri kuba adashoboye kugaragara bivuze yuko yapfuye. Kagame afite ibintu byinshi bimuhangayikishije bishobora gutuma ataboneka. Icya mbere, tugomba kumenya yuko u Rwanda rwihaye ingamba zo kuvuga yuko mu by'ukuri abantu batagomba guterana barenze 30. Niba abantu batagomba guterana barenze 30, bivuze yuko mu by'ukuri uko byagenda uko ariko kose Kagame ntashobora kujya mu ruhame rw'abantu barenze 30. Niba adashobora kujya mu ruhame rw'abantu 30, turamusaba ko avuga ijambo imbere y'uruhame rw'abantu, kandi ibyo bintu bidashoboka kuko twirirwa dusoma ibyandikwa na leta y'u Rwanda. Si ibyo gusa, Kagame afite ibintu byinshi bimuhangayikishije birimo ubukungu bw'igihugu burimo gupfa abureba. Yasabye abanyamuryango bo muri FPR ndetse n'imishinga ikomoka mu masosiyete y'u Rwanda ahagarariye ko bubaka amahoteli, ko mu by'ukuri mu minsi iri imbere ibintu bizagenda neza mu gihugu. Bubaka amahoteli, abandi bubaka inganda, abandi bashora amafaranga mu bintu bitandukanye, ndetse na leta ubwayo yinjira mu mishinga irimo nk'iri ya Rwandair. Iyo mishinga yose irimo irapfa ayireba. Kagame afite imishinga hanze mu mahanga, ibyo byose birimo birapfa abireba. Kumuhamagara ngo ngwino uganire n'abanyarwanda, Kagame niwe wamubwira ngo kwica abanyarwanda 1/2 ntacyo bimubwiye. Ikimuhangayikishije n'ubukungu bwe burimo gupfa abureba. Uyu munsi rero turamusaba ngo ngwino ugaragare. Aragaragara seza kubwira icyo abanyarwanda. Abanyarwanda barimo barafungirwa mu nzu. Guhera saa 1 umunyarwanda bageze mu nzu. Bivuge yuko isaha imwe ya saa 1 basaba umunyarwanda kuba mu nzu, biramusaba ko barangije akazi ke nibura isaa 10. Kandi kugira ngo abashe kukageraho nuko nibura asohoka mu rugo saa 12 akakageraho nibura saa 2. Uyu munyarwanda arahangayitse. Kagame kimuhangayikishije si uko umunyarwanda ahangayitse, ikimuhangayikishije ni imitungo ye irimo ibura. Nkaba rero jewe navuga yuko mu by'ukuri dukwiye kuva muri iki kintu, kuko n'aka kanya Kagame naramuka nagaragaye ntacyo bizahinduraho, usibye gusa ko intore na community zimwe na zimwe mpuzamahanga zagombye kuba zinumva n'ikibazo cyacu, bazavuga bati dore abantu muri opposition bavuze ko Kagame yapfuye, nguyo arimo arigaragaza, nguyo arimo aridegembe. Erega abantu nta nubwo bazi icyo barwanira, usibye ko ntekereza ko n'igihe kikwiye kuba cyanagera abantu bakamenya ikintu bakwiye kuba barwanira mu by'ukuri. Nkaba rero mu by'ukuri nsaba abanyarwanda cyangwa se n'abandi bumva ibitekerezo byanjye ku giti cyanjye ko tudakwiye kureba izina ry'umuntu umwe ngo uyu nguyu ni uhangayikishije abanyarwanda, ahubwo dukwiye kureba sisiteme ihangayikishije abanyarwanda ndetse n'akarere muri rusange. Kuko mu by'ukuri kugeza uyu mwanya niba turimo tuvuga ibigezweho ko Rusesabagina yashimuswe, none se twe tubitangaza ibi ngibi ejo nibaramuka badushimuse tuzaba twarishimiye iki? Rero nkaba nasoza kuri iki kintu cyo kuvuga ngo Kagame yarapfuye, ngo amaze iminsi yarapfuye, ngo abanyarwanda ngo bakwiye kubisobanukirwa. Yanapfa nta n'igitangaza kirimo, kandi nta utazapfa mu by'ukuri, ariko se sisiteme izaba ipfuye. Dukwiye gukora ibishoboka byose kugira ngo abanyarwanda bishyire bizane mu gihugu cyabo, bibone muri sisiteme yabo biyumvamo, hanyuma noneho icyo gihe tuzishima yuko mu by'ukuri ibyo twatangiye kandi twabigezeho. Nkaba rero jewe mu by'ukuri nasoza nsaba mu by'ukuri abakurikiye radiyo Iteme ko mu by'ukuri abanyarwanda dukwiye guhagurukira gukora ibishoboka byose tugatabara abanyarwanda, tukabatwara mu nzira ibakwiriye. Nanashishikariza opposition ho kwirirwa dushakisha amakuru ashyushye abanyarwanda imitwe, yuko ahubwo twakora ibishoboka byose tukegera abanyarwanda. Nahandi atanga urugero, ejo bundi hari abaturage ahantu bita ngo Kangondo, hari irindi zina najya nkunda gukoresha cyangwa kurivuga kuko mba numva ritabereye, bakunze kwita mekanizwe ngo
sinzi niko baryise nta nubwo ari jyewe hari ahantu ngo ahantu bihagarika cyangwa se bituma reka mube ngo bitumahe hari ahantu abaturage baho barasenyewe bamaze gusenyerwa abantu bati abaturage nimwigaragambye abaturage bafata icyemezo bubaka amahema barigaragambya ariko icyakurikiye nta murigeri n'umwe wari ubari inyuma ngo bigaragare ko mu by'ukuri ibyo musaba abaturage barimo bakora natwe tubari inyuma ahubwo icyakurikiyeho leta yasubiye inyuma ikoresha imbaraga zayo ibashishamo ibyuka biryana mu maso irasa hejuru irabashwishwiza abandi bafatira barahunga none murashaka abaturage ko bazana revolution yabo bagahindura ibintu mukajya kubabira abayobozi ni mujye inyuma y'abaturage mubajye inyuma mubabwire muti dore ibyo twifuza ni ibi ngibi nagira ngo rero nisabe cyane cyane n'abari muri opposition hanze mushakisha inzira niba mutabishoboye mureba abo mubasha gukorana nabo i Kigali mu izina ryanyu barebe ko bahindura ibintu ariko bajyanye n'abaturage abaturage bibonemo abayobozi babo bari hanze aho gukomeza kugira ngo dukomeze dushyushye abantu imitwe ngo turashaka ibi mfite impungenge ko n'ibinyamakuru byashobora kuvugira opposition ejo bizavuga biti se wa mugabo bavuga ko yapfuye ko nguyu arimo avuga amagambo arimo yidegembye ikizakurikiraho nta nubwo Kagame azasubiza ahubwo icyo azakurikizaho azakomeza ashimuta abantu akomeza agira abantu nabi nkaba rero ngewe ku giti cyanjye rwose nasaba abanyarwanda guhagurukira gukora ibishoboka byose kugira ngo begere abaturage kandi bashake cyahindura sisiteme yose yo mu Rwanda soza nagira ngo numvikanishe ko icyari igitekerezo cyanjye atari igitekerezo cya organisation niba hagaragayemo kunenga cyangwa se kugaragara ko ntavuze ibikwiye abantu bifuza cyangwa bishimiye byitirirwe ko ari jyewe ubivuze jyewe ku giti cyanjye nkaba rero nanashima bagenzi bacu cyangwa se abanyarwanda muri rusange bakora politike ko mu by'ukuri no kwemera kunengwa ni byiza kuko iyo utemewe kunengwa bigusaba yuko uhagarara ku byo wemera icyo gihe ukazavamo umudiktatire utazasabwa kumva ahubwo uzisaba guhagararaho icyo wemera aha rero nkaba nasaba ko mu by'ukuri bitagombye kumvikana nabi kuganira cyangwa kujya impaka cyangwa kuvuga ngo ibi ntabwo ari byo ntabwo byahagombye kugaragara nabi ku muntu uwo ari we wese ufite imyumvire ye cyangwa se wahisemo kuvuga ikintu runaka murakoze Uwiteka abagiriye neza jyewe Jean Paul n'icyo gitekerezo ntanze kirebana n'ibyo abaturage bifuza ni umusanzu wanjye nanjye ku giti cyanjye murakoze ubwo wenda turakomeza tuganire. Arakoze Benoit ni igitekerezo cyiza cyane kuko uretse gusa ko hari aho nyuranya nawe gatoya cyangwa se nawe gatoya kuko ku bijyanye no kuvuga ngo Kagame yenda apfuye hahindutse iki ndabizi ko iriya sisiteme yubakiye kuri bayubakiye ku byo bita divide and rule kubera ko banga ko abantu bashobora kuregana ni ukuvuga ngo ukora muri etat-major generale cyangwa se CDS ariwe Kazura chief of defense staff noneho akaba adashobora kuba yumvikana neza nabo akuriye hakabamo icyo kintu cy'uko akantu gatoya kazajya bihamagarira Kagame ubwabo urebye ukuntu division zubatswe n'abashefu babo shefu wa main wa etat-major Jean Jacques Mpenzi bose bamurusha seniority kubera ko nyine ariyo system niko Kagame ayikora kugira ngo bazajye babona nyine abona ukuntu abakontorora iyo mpamvu rero system ya divide and rule nka buriya iyo umutwe uvuyeho ntabwo bashobora kwiyobora ntibashobora kubana ntibashobora kumvikana ntibashobora kwicara ngo bumvikane bapange ikintu hamwe ngo bagikore ntabwo bishoboka ibyo ngibyo bizahinduka nabo babaza bati se ari hehe ko atagaragara arakora iki aragaragara rwose ntarimo kubashimuta arahari arashimuta arihica abantu amaze abantu ibyo yakoraga mbere n'uyu munsi aracyabikora ntabwo dukwiriye kuvuga ngo ari hehe kuko imikorere ye iyo tuzi niyo turimo kubona kuri iki kibazo rero cya Rusesabagina Benoit twageze akabazo tekinike ariko ndizere ko noneho ubu ngubu komantere zawe dushobora kuzifata. ni Jean Paul
reka mvuge kuri iki kintu nanone mwari mumbajije kirebana n'ishimutwa rya Rusesabagina. Ishimutwa rya Rusesabagina twese tukimara kuryumva mu by'ukuri ni ibintu bisa naho byatunguranye, kuko akenshi dukunze kumenya amakuru ndetse na leta y'u Rwanda itaragira iki yavugaho, ariko ejo bundi twatunguwe n'uko leta y'u Rwanda ariyo izanye amakuru y'ishimutwa rya Rusesabagina. Mu by'ukuri yaba twebwe cyangwa se n'abandi bose iki kintu cyarabatunguye, ariko hari ikintu ushaka kuvuga kuri iki kintu. Icya mbere ndagira ngo mvuge ko ishimutwa rya Rusesabagina ritandukanye n'andi mashimuta yagiye abaho. Uyu mugabo Rusesabagina ni umwe mu bantu ntekereza yuko leta y'u Rwanda igiye kupimirwa, igiye gushyirwa ku muzani noneho wa nyawo, uretse ibindi byagiye bibaho. Ibi nkabivugira ko mu by'ukuri FPR n'umuyobozi wayo Kagame basa n'abantu batakigira abajyanama babagira inama y'ibikorwa bimwe na bimwe bagomba gukora. Kuko umuntu wagiriye inama gushimuta uyu mugabo, ndavuga Rusesabagina, ntekereza yuko yabitekereje nabi, batigeze bareba kure. Ndatanga impamvu. Uyu mugabo Rusesabagina ni umuntu ufite ubwenegihugu bw'igihugu kimwe cyo mu Burayi, mu Bubiligi. Icya kabiri akaba ari umuturage ufite ibyangombwa byo gutura mu gihugu cy'Amerika. Rusesabagina yashimuswe ava mu gihugu cy'Amerika aho yari amaze iminsi, bigaragare ko mu by'ukuri yari yarahahungiye ikibazo cy'umutekano mukeya, kuko ibyo birazwi. Icyo nshaka kuvuga rero, uyu mugabo icyamaze kugaragara nuko waba babashije kumushimuta mu buryo bufatika babikoze nabi. Kuko kugeza ubu ngubu umuvugizi wa RIB uriya musore yavuze yuko ibikorwa byo kugeza Rusesabagina mu gihugu ari ibikorwa byakozwe neza, biciye mu guhererekanya cyangwa se gufatwa kwa Rusesabagina ko byaciye mu mategeko, aho yafatiwe muri icyo gihugu akagezwa mu Rwanda. Nyamara amakuru abanyarwanda bamaze kubona nuko iperereza ryakozwe na CNN, uyu mugabo yafatiwe mu bihugu by'Abarabu, Dubai, yarangiza nta nubwo bigaragara ko yafashwe, ahubwo Dubai yo isobanura neza yuko Rusesabagina yarahari ameze neza, yavuye muri kiriya gihugu agiye n'indege ya jet privé. Bivuge ko mu by'ukuri Rusesabagina agira Dubai yaje n'indege isanzwe y'abagenzi, ariko agiye kuhahaguruka yahagurukanye na jet privé. Rusesabagina ntabwo azwiho ko ari umuntu ushobora kwisanga afashe icyemezo cyo kugera i Kigali aciye Dubai aho indege ishobora kumuvana. Bigaragare ko mu by'ukuri ikintu Rusesabagina yakorewe ari ishimutwa. Umuntu washimuswe rero ni umuntu mu by'ukuri w'umuturage utuye mu gihugu cy'Amerika, ariko akaba afite ubwenegihugu bw'igihugu cy'u Burayi. Igihugu cy'u Burayi yafashe icyemezo cyo guhunga akajya muri Amerika kugira ngo ahabonere umutekano. Ibyamaze kugaragara nuko Amerika yatangiye gusaba ko mu by'ukuri Rusesabagina akwiye kubona ubutabera. Ishimutwa rero rya Rusesabagina rishobora kuzanira ibibazo bikomeye leta y'u Rwanda, kuko bitakozwe mu buryo bwemewe n'amategeko. Bivuge yuko bitwaza igikorwa cya Interpol kugira ngo babashe kumenasa abatavuga rumwe nabo cyangwa babashe gushimuta abantu, kuko ikizagaragara ntabwo Rusesabagina habayeho ikintu cyo gufatwa na Interpol, ahubwo Rusesabagina yarashimuswe. Birababaje rero kuko mu by'ukuri ahangaha FPR iyo hambere ntabwo yari gukora ibi ngibi. N'uwagiriye inama ubuyobozi bwa FPR yakoze amakosa akomeye. Iki ni ikibazo kigomba kwinjirwamo n'inzego z'iperereza zo mu bihugu by'u Burayi, hakiyongeramo ndetse na FBI yo muri Amerika, kuko uko byagenda uko ariko kose gushimuta umuntu nk'uriya warangiza ukavuga yuko byaciye mu nzira zemewe mpuzamahanga zasinywe n'ibihugu byose byo ku isi, warangiza ukabyemeza nk'igihugu nk'u Rwanda, ntekereza ko bizagira ingaruka zikomeye cyane. Reka ntange urugero.
ntabwo turamara iminsi irenze ibiri ejo bundi hari umwe mu Rusiya utavuga rumwe na leta y'Uburusiya yahawe uburozi igihugu cy'Ubudage cyafashe icyemezo cyo kujya kumuzana kimuvurira mu Budage basanga yararwaye kandi yazize yahawe uburozi n'igihugu cyo na leta. Icyo gihe chancelier y'Ubudage yasabye ibisobanuro byimbitse ndetse byabaye ngombwa ko n'ibihugu by'i Burayi n'Ubufaransa n'ahandi bashyigikira mu by'ukuri kubona ibisobanuro kuki uyu muturage mu Burusiya utavuga rumwe na leta yahawe uburozi. Ibi rero ntaho bitaniye n'abantu bagiye bicwa mu Rwanda n'abandi bagiye bashimutwa. Amerika mu by'ukuri ni igihugu ntekereza ko kimaze kubona uburemere bw'abantu bagiye bamburwa ubuzima cyangwa se bahohoterwa na leta y'u Rwanda. Aha ndatanga urugero. Umugabo Majoro Higiro yari afite ibyangombwa by'ubuhunzi yabaga mu Bubiligi, ariko bamaze kubona abanyamerika yuko Majoro Higiro ashobora kuzagirirwa nabi kubera amajwi yasohoye yagaragaraga yuko mu by'ukuri yari yatumwe na leta y'u Rwanda kugira nabi abantu bo muri South Africa, Amerika yafashe icyemezo cyo kumuvana mu Bubiligi muri Europe imutwara muri Amerika ijya kumuhisha kumurindira umutekano. Si uwo gusa Ububiligi bumaze nanone gutakaza undi mwenegihugu wabo Majoro Nkubana nawe yarashimuswe, ibye ntabwo birasobanuka. Ibyo byose ni ibintu bigenda bikorwa na leta y'u Rwanda. Ntekereza rero yuko ikibazo cya Rusesabagina nubwo nabonye mu itangazamakuru bavuga ngo bamuhaye amakaroni ngo bamuhaye igikoma, ntekereza ko rero umuntu wa mbere leta y'u Rwanda ibashije gushimuta cyangwa ibashe kugaragara ikanagaragaza uburyo afashwemo neza ndetse ikamuha n'itangazamakuru. Rusesabagina ni umuntu ufite ntekereza ufite igihembo yahawe na perezida wa Amerika. Kiriya gihembo mu by'ukuri Amerika ntishobora kugisuzugura ku buryo umuntu wagihawe ashobora guterurwa gutyo bikarangira gutyo. Rero mu by'ukuri ntabwo ndi bwibande ku magambo menshi, ntabwo ndi butinde ku bintu byinshi. Hano niho hagiye kugaragara igipimo cy'imbaraga za leta ya Kigali, niho hagiye kugaragara ko mu by'ukuri leta ifite imbaraga ya Kigali cyangwa se ntazifite. Ariko igitekerezo cyanjye ndahamya ntashidikanya yuko Rusesabagina agiye guhindura ibintu ahubwo abanyarwanda batatekerezaga, kuko uyu ni wo mwanya mwiza w'abanyarwanda bagiye kugaragaza abantu benshi bagiye bashimutwa. Igihugu cy'Ubufaransa cyari gitegereje umuhungu bitaga Filita wagomba kuza gutanga ubuhamya, arashimutwa. Macron turabizi neza ko akorana na leta y'u Rwanda neza, ariko nubwo afite uburyo akorana na leta y'u Rwanda neza akaba ategereza wenda kuzashyiraho za fondasiyo zishobora kuzamwitirwa mu myaka iri imbere, zishobora gukorana n'ibiyaga bigari. Ndatekereza neza yuko Macron nawe akeneye kominote nini y'abantu bo muri Europe imwumva, kuko mbere yo gutekereza imikoranire na leta y'u Rwanda agomba no gutekereza, bagomba kumenya yuko cyangwa se isi igomba no gusobanukira ko ibi bihugu by'abantu b'i Burayi bagiramo n'akantu k'ubumuntu. Sintekereza rero ko ikibazo cya Rusesabagina kitaza kugira ingaruka zikomeye ku mibano y'ibihugu by'i Burayi ndetse na Amerika, ku buryo uko byagenda uko ariko kose ahangaha hari ibintu bigomba guhinduka ndetse n'imikorere ya Interpol igahinduka, ndetse mu by'ukuri byaba na ngombwa hari ibintu bishobora kuba byahinduka mu karere ku buryo imanza zishobora gutangira kuzamuka, ndetse na bamwe mu bayobozi bakomeye mu Rwanda bakaba batangira gukurikiranwaho ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Nkaba rero nasoza Jean Paul mvuga ngo Bwana Rusesabagina ni umuntu mu by'ukuri ntekereza yuko abantu bamufashe atari abajyanama beza. Afite Kagame abantu birirwa bamucurangira bamubwira ibintu bidasanzwe, ari umuntu yakwita ko ari abanyamuryango ba FPR basigaye. Wenda nagwa nk'urugero umuntu nka Bamporiki ubona ibintu gusa agakoma mu mashyi atazi aho ibintu biva. Kera Kamanzi gufata imitungo ya leta akayitwara mu bintu ngibyo ngo arashaka gufata abantu batavuga rumwe na Kigali ngo ashimishe leta y'u Rwanda. Abantu nka bato mu Ndahiro ndagira ngo mubwire ko abo nibo Kagame asigaranye b'abajyanama, ariko mu by'ukuri urebye aribo bagiye kumucukurira imva
y'ubugizi bwa nabi bukorerwa abanyarwanda. Sinakwirirwa rero ntondagura abantu bagiye bashimutwa, ariko uyu ni wo mwanya mwiza wo gushyira urutonde rw'abanyarwanda bagiye bagirirwa nabi kandi bakagirirwa nabi na leta y'u Rwanda, amahanga akabivuga ariko hakabaho kwicecekera. Reka rero dutegereze umugabo wita Rusesabagina uko agiye guhangana na leta ya Kigali. Amakuru dufite nuko mu by'ukuri uyu mugabo yaba yiteguye kuburana, kandi amahanga nayo yemeye kujya inyuma yo kugira ngo ibibazo by'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda barimo bagenda bahura n'ibyo bibazo by'ubugizi bwa nabi ibyabo bisobanuke. Reka twihe igihe turebe, ariko icyo mpamya ntashidikanya nuko uko byagenda uko ariko kose leta y'u Rwanda biciye mu bagizi ba nabi, igihe kigira kirageze ngo amahanga amenye cyangwa se isi yose imenye imikoranire cyangwa imikorere mibi ya bamwe mu bayobozi ba leta y'u Rwanda. Murakoze Jean Paul. Bernard, urakoze cyane kuri iryo sesengura. Nibyo leta y'u Rwanda bimwe yita ko ari ubuhanga, abandi babizi ko bifite andi mazina. Ayo mazina akaba ari uko batazi icyo itegeko rivuga, ko icyo amategeko mpuzamahanga avuga. Kuza ukajya ukaviola ubwo burenganzira bw'abantu ubu bashukishije bakoresheje yenda umugani ibyo inzira y'ibinyoma. Hari ibyo bintu bibiri yerekanye. Hari uko kuntu kutamenya icyo itegeko risobanuye, ukumva gusa ngo umuntu yagiye ahantu yibye, yabeshye umuntu ati ngwino noneho dukora ibi n'ibi, yarangiza akamushimuta akamujyana ngo mu gihugu ngo cya East African batavuze, ariko iriya private jet ngo niho yagiye muri East Africa. Nyuma yaho rero bashobora kuba baramukoreye izo nzandiko zimujyana i Kigali. Ibyo ni inzira zimwe zishobora kuba zimugane nk'uko Beno wabivugaga, zerekana yuko Kigali itegeko ntizi icyo ari cyo. Icya kabiri ni abanyabinyoma. Ibi bintu byose maronetete yabo iraza kugaragara muri urubanza rwa Rusesabagina. Cyakora nk'uko na Benoit yabivugaga, birashoboka yuko uyu munsi bashobora kureba bakayibaza niba ibyo bakoze ahubwo atari ukwigerezaho. Bishobora kuba ukwigerezaho, urubanza rushobora kubaho, ariko isi yose iramwota, iramumenye Kagame na FPR. N'uyu munsi CNN yongeye kwandika, yanditse rugikubita, BBC yaravuze, amahanga aravuga, Dubai iravuga. Nongere nsubiremo nk'uko nabitangiye, Dubai yavuze ko idafitanye amasezerano yo guhererekanya abanyabyaha na Kigali. Uvuga ngo nta nubwo ati yaje ahangaha kabiri mbere, nta nubwo twiye tumugiramo intérêt na gatoya, yabaha mu buzima bwe neza, arangije cyangwa se mu byamuzanye arabikora aragenda. Ntabwo rero uyu munsi aribwo twari kumufata, kuko si wo bwa mbere bigaragaye ko aje kuri ubu butaka. Ahubwo yaraje amara amasaha 5 aho Dubai, ahava na private jet ngo mu buryo bwemewe n'amategeko. Nguko rero uko yashimuswe. Ushobora ko leta y'u Rwanda nyine yiyise bamwe mu bantu bagiye guhura nawe, hanyuma bakavuga ko bazamwohereza indege kubera yuko badashaka ko bimenyekana, bashaka kubikora mu ibanga rikomeye. N'ubwo buryo nyine babigenje. Reka nsubire inyuma aho nahereye mbabwira amakuru twavuze ku bijyanye n'urupfu rwa Kagame. Urwo rupfu rero badusabye ko tugira icyo tubivugaho. Ndizera ko mwabaye satisfait. Ni muzagira ikindi kibazo nabwo tuzagiha umwanya gikwiriye. Ku bindi nabyo twavuze ku ishimutwa rya Rusesabagina, ndetse tuvuga kuri ariya magambo bavuga ko ngo yavuze ko arya makaroni, ngo ibyo ari byo bigaragaza ko abayeho neza. Ibyo ni ibintu bamubwiye ko agomba kubivuga, kuko ntabwo Rusesabagina ariwe wavuga ngo abayeho neza ngo kubera ko yariye amakaroni. Twanaganiriye kandi ku bijyanye n'imyigaragambyo iteganyije ejo muri Congo Kinshasa, aho ambasaderi w'u Rwanda Karega Vincent
ashobora kujya mu kaga ndetse no kwirukanwa n'abakongomani ubwabo, ariko nibatanamwirukana ejo barakora statement bavuge icyo bamutekerezaho inyuma y'amagambo yagiye avuga asa n'ushinyagurira abanyarwanda. uwahoze ari Premier Ministre w'u Rwanda Habumuremyi nawe akaba yagiye mu ibanga rwihishwa mu rukiko, aho bivugwa yuko bashobora kuba bamutegetse gusinya ibintu bye byose mu gihugu bakabifatira. Ibyo bikaba bibaye urubanza rutaratangira bakiburana ifungwa n'ifungurwa, bakaba bamuzanye rero mu muhezi. Ntabwo ari ya minsi bavuze azagaruka kuburana, ahubwo ni ibindi bintu byari byamuzanye mu rukiko, uko umuntu udukurikirana ibintu byacu hafi hariya mu nkiko yabitubwiye. Ubwo yenda ndizera ko ejo bazaba babyanditse tukazamenya abari imbere ibyo baganiriye. Mu gihe bazana Pierre Damien Habumuremyi witwa Karuranga, ndumva ari Karuranga, we bamaze kumusubitsa iminsi inshuro 5 zose. Gusa amakuru namenye nuko ahari Karuranga, ariko akaba ubuzima bwe butameze neza ku buryo leta y'u Rwanda itinya kumwereka itangazamakuru, itinya kumwereka kamera kugira ngo batamenya uburyo yakorewe cyangwa se yafashwe mu gihe yari afungiwe cyangwa se yari ari muri buriya buroko. Andi makuru yo muri Kongo ni uko iminembwe bavuga ko ngo iri mu maboko y'abasirikare ba makanika, ariko ibyo nabyo turacyabikurikira. Ni amakuru yagiye acicikana mu nyandiko za social media ndetse no kuri YouTube zimwe z'abanyekongo. Ibyo rero tuzabibakurikiranira ejo, tuzabibabwira uko zaba bihagaze, muzarebe kuri updates. Niba hari ikintu gishya tuzakivuga, niba nta gishya kandi ubwo bizategereza ibindi biganiro byacu. Ndumva ikiganiro gikurikiraho hatabaye impinduka ari tuganire iteganyijwe ejo bundi kuwa gatandatu. Amakuru mfite nuko tuganire yo kuwa gatandatu ihari. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, inshuti za radiyo iteme ibiganiro byacu yo kuri mugoroba, reka tubisoreza ahangaha, tuzongere duhure namwe kuri iyi mirongo kuwa gatandatu mu kiganiro kiyoborwa na Emerance cya igihe mbabarire cya tuganire. Rero naho jewe ikiganiro kindi duteganya gishobora kuzabaho kuwa kabiri cyangwa se mbere yaho gatoya habaye impinduka, dushobora kugaruka muri studio igihe icyo ari cyo cyose. Murara haryana rero abari ku mugabane wa Amerika ndetse n'abari mu bihugu by'i Burayi, mu gihe itondo cyiza. Mwari kumwe nanjye Jean Paul mu kiganiro uyu munsi, naho ubutaha.